The story of Solomon is rather sad. Inkuru ya Salomo imeze nkaho ibabaje. One of the disappointments in the Bible. Ubundi ngo muri Bibiliya inkuru ya Salomo isa nkaho ibabaje bitewe n'uburyo yatangiye n'ukuntu yagirangira. When Solomon came to the throne. Ubundi ngo Salomo ajya kuza ku ngoma. Perhaps as young as. Yari afite imyaka 20 years old. He had great promise. Yagiye agira amasezerano akomeye cyane yagiranye n'Imana. He received great. Yagiye abona kandi amahirwe menshi. Yagiye atabonwa n'abandi bami bagiye bayobora. However, the final account. Ariko nyine kibabaje nuko uburyo ubuzima bwa Salomo bwarangiye. Life is one. Bisa nkaho bibabaje ugereranyije n'ukuntu inkuru yari imeze. Disappointment. One. King Solomon's reign began. Ubundi ingoma ya Salomo itangira ari ingoma imeze neza cyo gihe ibintu byose yarabifinata. His father declared him. Nibwo papa we yamugize umwami. Byagenze gute? Ndagira ngo dutangire twumva ijambo riri mu bami ba mbere igice cya kabiri kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa kane. Yari hafi gupfa. Ategeka umuhungu we Salomo ati: Dore ngiye kugenda nk'uko abo mu isi bose bagenda, none komera kandi uwo mugabo nyamugabo. Uzumvira Imana yawe, ugendere mu nzira ze. Witondere amabwiriza, amategeko n'amateka ye, n'ibyo akwibutsa nk'uko byanditswe mu mategeko ya Mose, kugira ngo ujye ugira amakenga mu byo ukora byose, n'aho ujya hose. Tunyuze mu mateka ya Salomo ho gatoya, wenda turi bugende tubona imirongo myinshi bivuga ubundi Salomo ni umwana wa Dawidi na Batisheba. Salomo ni buriya kugira ngo ajye kuvuka umwami Dawidi yabengutse umugore bita Batisheba wari umugore w'umugabo w'umugabo witaga Uriya. Icyo gihe ubwami bwa Dawidi bwari buri mu ntambara, hanyuma we ari hejuru ingoro ye arimo atembera nibwo yabonye umugore bita Batisheba avuye koga. Hanyuma nibwo umwami Dawidi rero yabengutse Batisheba, hanyuma bararyamana. Mu kuryamana urumva ibintu Dawidi yari yakoze nk'umwami ibyo bintu ntabwo byari byo byari amakosa. Hanyuma ahita ahitamo ko urumva ntabwo yari gusangira umugore n'undi mugabo. Nibwo yatumye ingabo ze zijya kwica uwo mugabo witaga Uriya. Hanyuma nyuma umwana babyaranye Dawidi yabyaranye na Batisheba yaje kwitaba Imana umwana wa mbere babyaranye. Banavuga ko ari Imana yamuhannye kubera ko ibintu yari yakoze nyine bitari byo. Nibwo Dawidi yaje gusenga, arasenga asaba imbabazi y'Imana iramwumva, we na Batisheba baza kubyarana umwana ariwe turi kugarukaho Salomoni. Ari naho mwaje kumva ko Salomoni yari afite umuvandimwe bitaga hariya twana bibomo umuvandimwe wa Salomoni, ariko batavukanaga kuri Batisheba witwaga Adoniya yatangiye kwita umwami, ahita atangira kwidekarara ko ari umwami. Aribwo uriya muhanuzi Natani na Batisheba bahise bajya gutabaza bamenyesha Dawidi nubwo atarameze neza, abwira Salomo ko ari uzaba umwami, yari umwana w'isezerano. Hanyuma nibwo Salomoni yabaye umwami. Tugiye kugenda tureba uburyo Salomo byagenze, ukuntu Salomo yagiye yifuza ibintu, uburyo yatangiye ari umwami wubaha Imana, ariko nyuma bikaza kurangira bitagenze neza. Ubundi kugira ngo Dawidi ajye kwimika Salomo, Salomoni yari umwana yego wari kuzaha umwami, ariko bitewe n'uko Dawidi yihaniye akihana ibintu nyine byo kuba yaratwaye umugore wa Uriya ari Batisheba, Imana yari yaramwihanangirije imubwira iti: abana bawe nibaramuka bakurikije amategeko yanjye bakanyubaha bakankunda nk'Imana imwe, nta yindi mana basenze n'umutima wabo wose, Dawidi mwana wanjye ntuzigera ubura umwana wicara ku ngoma ya Isiraheli, ari nawe mwana nyine Salomoni turi kugarukaho. In which he basically said, "Live." Bakomeza batubwira ngo umwami Dawidi inama yahaye Salomo ubundi kenshi zagarukaga kubana n'Imana, kubana na Roho Mutagatifu. For the Lord, what a wise. Zari inama nziza Salomoni yagombaga gukurikiza. Young man, Solomon appears to have. Kandi uko binagaragara
mbere bundi Salomoni uburyo Salomoni mu iyo myaka yagaragaraga nk'umuntu uzakurikiza amategeko y'Uwiteka inama zose ukwezi hawe na se. Ibi bintu turabisanga mu bami ba mbere igice cya gatatu umurongo wa gatatu. Salomo akomeza gukunda Imana yumvira amategeko ya se Dawidi. Icyakora utununga niho yoserezaga ibitambo. Nuko umwami ajya I Gibeyoni utambira ibitambo kuko ariho hari akanunga gakomeye kurusha utundi. Salomo yosereza kuri icyo gicaniro ibitambo igihumbi bikongorwa n'umuriro kuko kuri ako kanunga niho hari ahantu heza cyane. Salomo ari I Gibeyoni Imana iramubonekera mu nzozi nijoro Imana iramubwira iti gira icyo nsaba ndakiguha. Aho hantu ni nawe nshaka ko dutinda tugiye kureba Salomo ikintu yasabye Imana. Tunibaze ngo ari wowe wasaba iki Imana, hanyuma turahita tujya kureba mu bitabo Salomo yagiye yandika ubwenge bwari burimo n'imirongo ifite ikintu yadufasha muri Bibiliya. Ubundi ngo kera Imana yabonekeraga Abayisiraheli bakavugana kenshi na kenshi, abantu benshi bagiye bavugana n'Imana mu isezerano rya kera, ibyo ngibyo turabizi. God now primarily communicates with us through his son, the Lord. Ubu ngubu rero ariko ngo byarahindutse, ntabwo ubu ngubu Imana ikeza ngo ivugane natwe ngo usange yavuganye n'umunyafurika. Ubu ngubu abantu babyizera twizera ko Imana inyura mu mwana wayo ari we Yesu Kristo, mu magambo ye yagiye tubwira. Ubu ngubu niho tuvuganira n'Imana bitandukanye. Kera Imana yiganiraga n'umunyayisiraheli bitewe n'ubutumwa ishaka kumubwira. Aho havuga gute rero? Sahari Gibeyoni Imana iramubonekera mu nzozi zari nijoro. Imana iramubwira iti gira icyo nsaba ndakiguha. Salomo aravuga ati wowe ubwawe wagiye ugaragariza neza nyinshi yuje urukundo umugaragu wawe Data Dawidi, kuko yagenderaga imbere yawe mu kuri akiranuka kandi afite umutima wo gutunganira. Ukomeje kumugaragariza ineza nyinshi yuje urukundo, umuha umwana ngo yicare ku ntebe ye y'ubwami nk'uko bimeze uyu munsi. None Mana, wagize umugaragu wawe umwami mu cyimbo cya Data Dawidi, kandi ndi umwana muto sindabe narariwonye. Umugaragu wawe ndi hagati y'ukuboko bw'uko watoranyije. Niba abantu benshi cyane batabika kubera ubwinshi bwabo, uhe umugaragu wawe umutima wumvira kugira ngo acire imanza ubwoko bwawe, amenye gutandukanya icyiza n'ikibi. None se inde wabasha gucira imanza ubwoko bwawe butoroshye? Mana, amashimwe. Imana ishimishwa n'ibyo Salomo ayisabye. Imana iramubwira iti ubwo ibyo ari byo nsabye, ntiwisabiye kurama cyangwa ngo wisabire ubukire cyangwa ubugingo bw'abanzi bawe, ukansaba ubwenge bwo guca imanza. Nzaguha ibyo nsabye, nzaguha umutima w'ubwenge no gusobanukirwa ku buryo nta muntu uzahwana nawe mu bakubanjirije, kandi no mu bazagukurikira nawe uzahwana nawe. Ndetse nzaguha n'ibyo utasabye, nzaguha ubukire icyubahiro ku buryo nta n'umwe mu bami uzahwana nawe iminsi yose yo kubaho kwawe. Hasi batubwira yuko ngo Salomo nyuma y'ibyo ngibyo byose bimaze kuba yarakangutse, hanyuma Imana imuha ubutunzi, imuha ibintu byose, arakundwa, nibwo ngo Abayisiraheli bakiva mu Misiri. Salomo yari amaze imyaka ine ku ngoma, nibwo mu kwezi bita Ziv Imana ya cyo kwezi kwa kabiri Abayisiraheli bakoreshaga babara, nibwo Salomo yaje kubakira Imana ingoro, urusengero rw'agatangaza batubwira kuntu rwanganaga, ariko uyu munsi tutagiye kugarukaho. Nibwo Salomo rero ngo yaje kugira icyubahiro, arakundwa, bize no kurangira ashatse abagore bagera mu gihumbi nk'uko inkuru yose ibivuga.
Reka twigarukire ku bitabo bya Salomo yagiye yandika, ari nabyo bigaragaza ubwenge bwe, uburyo wabisoma, uburyo wabihuza, uburyo bishobora kugufasha. Tunasoza twibaza hano ngo ese wowe Imana ikubonekeye kubaza ikintu wifuza, wasaba ubwenge cyangwa wasaba ibintu by'iki gihe byateye? He began to build. Scriptures connected to him. Proverbs. Ubu niko Salomo agira ibitabo bitatu byanditswe mu Giheburayo bimuvugaho cyangwa bivuga ubwenge bwe. Harimo imigani, indirimbo ya Salomo ndetse n'umubwiriza. They pass down the legacy of Solomon's wisdom. Niho mu ibyo bitabo hagenda hagaragara ubwenge bwa Salomo, ibikorwa yakoze n'uburyo yagiye anyuramo butangaje. So let's talk about how to read. Reka turebe ngo ibitabo bya Salomo ubisoma gute. Okay. To really appreciate the story of Solomon's wisdom, we have to go back to the garden. Ubu ni bwo kugira ngo twumve neza inkuru ya Salomo. Reka duhere muri Eden. Imana yaremye umuntu, yaremye umugabo n'umugore. Right. Adam to rule the world together in intimacy. Ni bwo rero Imana yabashinze gutegeka isi ariko mu rukundo kandi bakanabana. Kings and queens appear. Nyine nk'umwami n'umwamikazi ariko aribo bahagarariye iremo. Kugira ngo rero ngo bayobore, ubukeneye kuba umunyabwenge nk'ibisanzwe. Rero nibwo Imana yahaye amahitamo abantu, amahitamo abiri. Amahitamo ya mbere nuko bagombaga kubaho bayobowe n'ubwenge bw'Imana, ari Imana ibakoresha. Cyangwa se bakaba abanyabwenge bo ubwabo, Imana ikabahereza amahitamo yo guhitamo icyiza n'ikibi. Kandi ibyo ngibyo urumva nibyo Adamu na Eva bo bahise bihitiramo, Imana ibahereza ubwenge bwo guhitamo kumenya ikibi n'icyiza. Ako kanya hadaciyeho n'igihe rero abantu uburyo dukosa, nibwo Adamu na Eva ibyo bintu babirenzeho bita baritandukana. Nibwo batangiye kujya batangira kwihishanya, umwe atangira kubona ko yambaye ubusa, batangira no kwihisha Imana, kandi ibyo bintu ntabyo babonaga. Amahitamo yabo rero niyo yaje gutuma habaho urupfu, kwigabanyamo ibice kw'abantu. Ni nabwo rero noneho ubuzima bw'abantu butangira, ibi byago abantu bahura nabyo bitangira. Rero ubundi Imana misiyo yari ifite abantu, iyo duhitamo ko tuzajya tuyoborwa n'ubwenge bw'Imana, ubu ngubu ntabwo ibintu byose byari kubaho nk'uko Salomo yabigenje. We yasenze ko Imana igomba kumuha ubwenge bwo kuyobora, ariko akayobora akoresheje ubwenge bw'Imana. Ubundi buriya ngo mu migani ashaka kuvuga ngo gukunda Imana n'umutima wawe wose, wowe ntiwumve ko uri umunyabwenge. We yashakaga kuvuga gutinya cyangwa kugira igitinyiro kuri Nyagasani, wowe ugatinya Imana nyine, wumva ko Imana ariyo ikuyoboye ibintu byose ukora, nta bwenge ufite. Nyuma yo kureba mu migani, reka turebe ngo ese umubwiriza n'inkuru za Salomo bihurira he? Hano ngo ubundi mu mubwiriza niho Salomo inkuru ze bavuga, ni igihe Salomo yari ageze mu myaka ye y'izabukuru. Nibwo rero yagiye atanga imirongo wumva ko wagira ikintu wigiramo kurusha ahandi hantu henshi. Mu mubwiriza niho atanga inama. Hari nk'inama ivuga ngo life is heaven. Salomo mu mubwiriza ariho atubwira ko gukunda ubuzima no gukunda iby'isi butarimo Imana ni nko kwiruka ku gicu, n'ubundi biza kurangira upfuye. Agakomeza atubwira asoza igitabo ahavuga ko tuba tugomba kwiruka ku buzima ariko burimo ubwenge kwahawe n'Imana, kandi tukanayitinya, twumve ko dufite ubwenge twihagije. Kandi ibyo ngibyo biba bigenda binagaragara kubera ko n'ubundi mu gitabo cy'indirimbo ya Salomo uzasangamo ibindi bintu abantu badakunze gusobanukirwa, aricyo bita indirimbo ya Salomo.
songs, a love poem between a man. Ni indirimbo Salomo yagiye yandika zagiye zandikwa kuri Salomo, indirimbo z'urukundo, imigani iki ijambo ryadufashe. Woman, and it'll make you blush. Yeah, and it's indirimbo ya Salomo ho baba bazanamo ubwenge bo bagaruka ku bwenge bw'umugore ubushaka ubushaka urukundo rw'ubuzima bwe. It's a poetic image of Lady Wisdom pursuing us so that we can have life. In fact, the song ends with a poem about how this lady's love is more powerful than death is. Bagasoza rero mu ndirimbo batubwira ko igitabo cy'indirimbo gisoza kivuga uburyo umugore cyangwa se ino mivugo y'umugore itwereka uburyo ki urukundo rw'umugore rufite imbaraga kurusha urupfu. Kuba urukundo rw'umugore wagize umugore mwiza buriya ku isi ntago nyine urupfura rugomba kugutera ubwoba. So the song works on two levels. It's celebrating human desire. Bakatubwira ko ubundi kino gitabo cy'indirimbo kirimo ubwoko bubiri. Harimo uburyo batwereka urukundo, akatwereka uburyo nyine tugomba gukundana kandi nabyo ari ingirakamaro. I'm saying that that desire points to humanity's. Ariko n'ubundi bakatwereka uburyo ki niba mu rukundo ufite umugabo ukunda cyangwa umugore tuba tugomba kugira intego. Ikaba rufite intego atari ibintu ushoramo utazana bigana ku buryo iyo ubifatanyije ibyo bintu uko ari bibiri aribwo umenya Imana kandi ukagira n'ubwenge bwayo. Bityo rero ukaba byadufasha kuba twabasha kuyobora kandi twaza no gufatanya. Niyo mpamvu kino gitabo cy'indirimbo kirangizwa n'inkuru aho umugore aba yicaye munsi y'igiti ari kumwe n'umukunzi we mu giti cyera imbuto kandi imbuto ziryoshye, bishaka kuvuga ngo gukunda bifite intego cyo ni kimwe, hanyuma ikindi urwo rukundo ukabuza ikintu ushakamo ariko utirengagije Imana, utanirengagije n'ubwenge bwayo kuko Imana buriya niyo inakuyobora ku muntu ugukunda byanyabyo. Niyo mpamvu inkuru irangira ivuga iti umukobwa arangira asoza avuga ngo umukunzi wanjye banguka umere nk'isirabo cyangwa umucanzo gera ya mu mpera z'imisozi y'imibavu. Niba mbisomye neza nagira ngo dusoze twumva ijambo turi busange mu mubwiriza ryagufasha, nanagusaba gufata ino nkuru niba wayikunze, niba yagize gufasha, niba wese arimo rusanzwe yize ko wenda abandi bantu yafasha bo batayize isheyaringe ikunde tere na comment unatubwire indi muntu twazagaruka wenda muri Bibiliya mu by'ubwenge hano kuri Six Bell TV. Kadusoze n'umurongo wo mu mubwiriza. Yewe bwanjye nibwiye mu mutima wanjye ni hari nari nzi ubwenge bwinshi kuruta undi muntu wese wabayeho mbere yanjye Yerusalemu, kandi mu mutima wanjye nabonye ubwenge bwinshi n'ubumenyi bwinshi. Nuko nshishikariza umutima wanjye kumenya ubwenge no kumenya ubusazi, kandi namenya ubupfapfa. Mbona ko ibyo nabyo ari nko kwiruka inyuma y'umuyaga, kuko ubwenge bwinshi budatana n'agahinda kenshi, ku buryo uwongera ubumenyi aba yongera n'imibabaro.